minsi yabanje kandi tukaba dufite insanganyamatsiko cyangwa intego ivuga ngo kugendana n'ukuboko kw'Imana biduhesha kugera ku ntsinzi. Kugendana n'ukuboko kw'Imana biduhesha kugera ku ntsinzi. Turimo turiga amahame yagufasha kugendana n'Imana ukagera ku ntsinzi. Twabonye ko kugendana n'Imana atari ugupfa kugendana nayo gusa, ahubwo hari amahame adufasha cyangwa twemerera kugendana n'Imana tukagera ku ntsinzi. Abatwanye ku munsi wa mbere twabonye ihame rya mbere, twabonye ko kugira ngo ugendane n'Imana ugere ku ntsinzi, ihame rya mbere ni ukugendana n'Imana uyitinya. Iyo utayitinya ukayitinya, twabonye ko gutinya Imana ni ukuyubaha, kuko iyo wubaha umuntu aba afite igitinyiro kuri wowe. Twabonye ko iyo wagize umugisha rero ugasobanukirwa iki kintu cyitwa gutinya Imana, byanga bikunda intsinzi urayibona. Twagerageje kureba abantu bagendanye n'Imana, abagabo bitwa ba Mose, abagabo bitwa ba Dawidi, uburyo bagiye bagendana n'Imana bakagera ku ntsinzi. Ku munsi w'ejo wa kabiri twabonye ihame rya kabiri. Abo twabanye ku munsi w'ejo muraryibuka, twabonye karirihe kumvira Imana. Twabonye ko mu mahame yadufasha kugera ku ntsinzi ari Imana ivuze ndayumvira nzagera ku byo yavuganye nanjye. Twabonye ko Imana yamusohoreje amasezerano ageze mu zabukuru amaze gusaza abasekuruza w'amahanga biturutse kukumvira Imana. Twabonye umugabo wa kabiri witwa Noa wumviye Imana abazi nkuge imyaka 120 atari yabona imvura mu buzima bwe, ajya mu ishyamba gushaka igiti atigeze abona, ariko kuko ari Imana ibivuze aravuga ngo ubwo ari ibivuze ndayumvira izabikora. Imvura yaraguye cyangwa ntiyaguye? Noa yageze ku ntsinzi cyangwa ntago yagezeho? Imvura yaraguye yararokoka n'umuryango we n'abamwumviye bararokoka. Nimuvuge ngo amen. Abigisha rero tugira, niba navuga ngo tugira amahirwe, uziko iyo twigisha uko ugenda utinda mu bintu ugenda wumva biri kuryoha kurushaho. Sinzi niba namwe ariko bijya bibagendekera, ariko rwose ndimo ndumva bigenda birushaho kuryoha cyane kurushaho. Uyu mwaka ni wumvira Imana, byanga bikunda Imana izasoza ibyo yavuganye nawe. Nimuvuge ngo amen. Ndikugira umugisha udasanzwe kuko turi gusoza amateraniro njye n'umushumba tukagira ahantu twicara turi kugeraho tukumva byabaye bishya. Yarayampaye ubuhamya ambwira uburyo umuntu yumvira Imana, Imana igenda izamura ibyo yagiye ivugana nawe. Kumvira Imana ni ihame rikomeye umuntu wese uzagendera mu iri hame ryo kumva iby'Imana yavuganye nawe, byanga bikunda intsinzi azayibona. Ndafashwa ngatinda cyane mu mahame abiri twize, munyemerere uyu munsi twige ihame rya gatatu. Nimuvuge ngo amen. Ryagufasha kugera ku ntsinzi y'iby'Imana yavuganye nawe. Ihame rya gatatu ni ihame ryitwa guhitamo neza. Kugira gute? Guhitamo neza ni ihame rya gatatu turi buze kwiga uyu munsi rya bana nawe mu by'Imana yavuganye nawe, rya gufasha kugendana n'ukuboko kw'Imana ukagera ku ntsinzi y'iby'Imana yavuganye nawe. Ni ihame ryitwa kugira gute? Guhitamo neza. Ndagira ngo ngutangarize, uri responsable wowe, uri responsable w'amahitamo yawe. Igihe cyose uzahitamo nabi ubuzima bwawe uzabubwisha. Kugira ngo uzagere ku by'Imana yavuganye nawe, nuko wowe ubwawe uba responsable wo guhitamo neza. Iyo bavuze guhitamo neza, ni ibintu bibiri biba biri imbere yawe, hari ikibi hari n'icyiza. Hakaba amahitamo wowe ubwawe ukavuga ngo ni njye urahitamo. Ibyo uhisemo rero bikubera umugisha cyangwa bikakubera umuvumo bitewe n'uko wahisemo. Ora dufite ikibazo cy'abantu ngo bashanga Imana ibahitiremo kandi yarabahaye amahitamo. Uri umusore ufite uburenganzira bwo guhitamo uwo muzabana w'inzobe cyangwa w'igikara. Kavuga uti ngiye umugore wanjye agomba kuba ari mugufi cyangwa ari muremure. Wowe Imana iguhaye amaso, iguhaye amatwi, iguhaye amaboko, iguhaye ubwenge, ukajya gusenga Imana ngo izaguhitiremo uwo muzabana, urarwaye ufite ikibazo. Amahitamo yawe, guhitamo neza
dufite n'abantu barwaye ntazi ikibazo bafite ariko utekereza umuntu ushobora kwiga primaire materineri akiga primaire akiga secondaire yajya kugura imyenda mu isoko agasanga hari patari icitse n'inzima agafata icitse agasiga inzima abantu bararwaye guhitamo neza ni ihame rya kangahe rya gatatu rya gufasha kugera ku byo Imana yavuganye nawe kwasomye ngo iki muri rusi muri rusi havuze ngo aramubwira ngo winyinginga kugusiga no gusubirayo kuko ahuzajya yari afite uburenganzira bwo kwanga kujyana nawe ariko aravuga ngo ndahitamo byanga bikunda kujyana nawe zaburi tubwiye ngo iki iravuze ngo ujye unyigisha guhitamo unyigisha n'iki n'ubwenge sizi ko muri gusoma aya magambo ni byiza mujye musoma munandike iyi zaburi yavuze ngo ujye unyigisha guhitamo neza no kumenya ubwenge kuko nishimira amategeko yawe uyu ninde ni Dawidi yagize icyifuzo cyiza yabwiye Imana ngo mu byo uzanyigisha byose ujye unyigisha guhitamo neza ndagira ngo mbatangarize ko amahitamo yawe niyo azakugeza ku ntsinzi yo kubugendana n'Imana igihe cyose utari wasobanukirwa guhitamo neza bizakugora bibiliya ntago ndibuza gutinda kuko mfite n'utundi tuntu nabibwiye abashumba ko ashobora kuza guzoza mita ngenda mfite ibintu byinshi nakavuze kwa aya mahitamo ariko n'umugabo witwa Abrahamu twaraye tuvuze yajyanye n'umugabo witwa Loti bageze mu nzira haba intonganya hagati yabo haba mahitamo Abrahamu abwira Loti aramubwira ngo igihugu tujyamo ni Kigali hitamo nuji buryo nzajya ibumoso nuji ibumoso nzajya iburyo ni wowe rero urahitamo aho uzajya Loti ngo arebe ikibaya cy'isowari ngo cyari ikibaya cyiza kinese aravuga ngo ngewe nzigira hariya ndagira ngo utangarize ko uri responsable wo guhitamo ukugomba kubaho mw'uyu mujyi wa Kigali ukugomba kubaho mw'iri torero ukugomba kubaho mu buzima bwawe ntaga Abrahamu ndaza kumutindaho cyane ejo twaramuvuze ariko bibiliya itugaragariza abandi bantu bagiye bahitamo bibiliya itubwira umugabo witwa Daniel ni umugabo dukunda kuvuga cyane bibiliya itugaragariza ko ni umugabo utangaje yageze i Babuloni akuwe mu gihugu cy'iwabo ajyanwe i Babuloni agezeyo bamuzanira ibyo kurya n'ibyo kunywa bamuzaniye vino n'inyama yahisemo iki mwarasomye bibiliya yahisemo amazi n'ibishyimbo n'amamininwa aravuga ngo ngewe sindye inyama sinywa vino kubera iki yari yamaze kumenya ibyo biryo aho byaturutse yari yamaze kumenya ko ari ibiryo byaterekesherejwe byamurikiwe ibigirwamana arabyanga aravuga ngo simbirya ariko dufite abantu ibije byose bararya ibije byose baranywa ntibazi guhitamo ngo bamenye ibyo barya n'ibyo batarya hajye twazugera mu rusengero tukabona abantu ntibafashwa tukabona abantu ntibuzuzwa tukabona abantu ntibanezerwa tukabate ngo mudafashwa bari ibitaribwa banyo ibitanyobwa igihe cyose wahisemo nabi bijya bikugora ariko Daniel igice cya mbere umurongo w'8 ngo agambirira mu mutima aravuga ngo ntabwo nziyanduza ndanywa amazi ndarya ibishyimbo nibyo mpisemo muzi ko aya mahitamo ya Daniel yatumye bamuta mu rwobo rurimo intare ntizamurye ibyo uhitamo nibyo bizatuma ubaho cyangwa upfe intare ngo ntizamurye hari gero turirimba tugafashwa ngo Danieli ngo bamutaye mu rwobo ngo intare ngo ntizamurya ngo nange bantayemo ntizakurya zakuryana n'imyenda zakurya pe impamvu intare zitariye Danieli hari ibyo atariye impamvu intare zitariye Danieli hari ibyo atanyweye impamvu intare zitariye Danieli hari ibyo atambaye impamvu intare zitariye Danieli hari ahaticaye amahitamo yawe yakurokora amenyo y'intare kubera ko wahisemo neza Danieli uyu mugabo yarantangaje ngo bamujyanye mu kibaya cya dura bashizemo ikigirwamana umwami aravuga ngo nimujya mwumva amajwi y'amakondera n'amabubura mwese mujye mupfukama ariko Danieli ni igitangaza
ngo bamugejeje mu kibaya cya dura ngo amajwi ngo avuze ngo bavuze ngo nibapfukame. Danieli ngo arahagarara ahitamo kudapfukama abandi bapfukamye. Umwami arazambwira ngo ni iki kiri gutuma udapfukama? Aravuga ngo hoya, aya mavi yapfukamiye Imana ntajya apfukamira ibibonetse byose. Abwira umwami ngo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro, ariko kandi nubwo itadukiza ntabwo twapfukamira ibibonetse byose. Amahitamo yawe, harimo abantu bahitamo kujya gutereta bagapfukama kose da n'umuzoro akavuga ati ngiye ndapfukamye. Nibyo wahisemo. Nugera mu rugo rero umugore wazanye wapfukamye, kugira ngo ajye numva ibyo uvuga gahunda mu rugo, ugomba kugira gute? Gupfukama. Wabihisemo. Amahitamo. Ihame rya gatatu ryatuma ugera ku by'Imana yavuganye nawe, insinzi ukayigeramo, ni ihame ryitwa guhitamo. Ko mutavuga guhitamo, uresponsable wo guha umurongo urugo rwawe. Amahitamo yawe niyo azakugeza ku cy'Imana yavuze. Nimuvuge ngo amen. Nimunyikirize ngo amen. Bibiliya ivuga abantu benshi bagiye bahitamo, amahitamo yabo akabageza ku cy'Imana yavuze. Ariko hari undi muntu, hari abandi bana babiri bibiri ivuga ngo umwana wahisemo kubwira se ngo mpereze umugabane wanjye, arangije ahitamo kujya kuzerera, ariko ngo ubuzima w'umwanyi bubi ngo ahitamo kugaruka mu rugo. Aravuga ngo ndi kuribwa n'inzara, ndi gusangira n'ingurube, ariko kwa data hari ibyo kurya. Aravuga ngo byanga bikunda asubiyeyo, data ntiyanyanga, ahitamo gusubira mu rugo kandi ubuzima bugenda neza. Nimuvuge ngo amen. Shaka ugaruka mu magambo twasomye mu gitabo cya Rusi. Iki gitabo cya Rusi ni igitabo gifite ibice bike bine. Iki gitabo maze kugisoma inshuro ntazi, ni nyinshi cyane, cyarandyoheye cyane. Iki gitabo cya Rusi kibonekamo abantu umunani. Kibonekamo umugabo witwa Elimeleki n'umugore witwa Naomi. Hakabonekamo abahungu babo babiri, uwitwa Maharoni n'uwitwa Kiliyoni. Kikabonekamo abakobwa babiri, uwitwa Rusi n'uwitwa Orupa. Kikabonekamo umugabo witwa Bowazi n'umuhungu witwa Obedi. Aya mazina uko ari umunani, buri zina rifite icyo rivuga. Elimeleki biravuga ngo Imana ni umwami. Umugore we Naomi biravuga ngo ni inshuti. Habonekaho umukobwa witwa Rusi bivuga ngo ni igikundiro. Bikabonekaho umukobwa witwa Orupa bivuga ngo ni uwahindukiye. Habonekaho umugabo witwa Bowazi bivuga ngo ni umucunguzi wacu wa bugufi. Habonekaho umuhungu witwa Obedi bivuga ngo ni umurimo. Aya mazina yose ntago ndaza kuyatindaho, umwanya sinshobora kubona, ariko bivuga ko umugabo witwa Bowazi n'umuhungu witwa uyu mugabo witwa Elimeleki n'umugore witwa Naomi n'abahungu babo babiri Maharoni na Kiliyoni bari batuye mu gihugu cyitwa Betlehemu. Betlehemu bisobanurwa ngo ni inzu y'imitsima. Aha hantu bari batuye haje gutera inzara. Ese murimo muranyumva? Inzara ihateye, baravuga ngo inzara izatwicira mu iki gihugu. Haboneka igihugu cyitwa Mowabu, cyari igihugu kirimo ibyo kurya bihagije ariko kivumye, kirimo ibyo kurya ariko kigize gite? Mowabu igereranywa n'isi ya none. Isi ya none irimo ibyo kurya byinshi bihagije ariko ibyinshi biravumye. Aya magambo sinzi ko muraza kuyumva, Imana ifashe muze kunyumva. Betlehemu ni igihugu cyatewe n'inzara, kirimo abakiranutsi, inzara ibariye, bumva ko hari ikindi gihugu cyitwa Mowabu kirimo ibyo kurya. Urahitamo kuguma i Betlehemu inzara ikwice, cyangwa urajya i Mowabu hari ibyo kurya bivumye ubirya ariko wibereho? Munkurikire, nshaka kuvuga ku ijambo ryitwa guhitamo neza. Habonetse ibihugu bibiri. Habonetse igihugu cyitwa Betlehemu kirimo inzara, habonetse igihugu cyitwa Mowabu kirimo ibyo kurya ariko bivumye. Urahitamo kuguma i Betlehemu inzara ikurye, cyangwa urahitamo kuhava ujye i Mowabu urye ibivumye ariko ubeho?
nurwo rugamba dufite. Dufite abantu benshi basotse mu nzu y'Imana. Betlehemu ni mu nzu y'Imana, ni mu nzu y'imitsima. Hateye inzara kandi irahari. Irahari pe. Mu nzu y'Imana hari inzara kwe dukunda kugenda. Kandi impamvu namwe muri kubona wa Kristo bagize ikibazo babaye inzererezi. Ahantu hose bari kumva ibitangaza niyo bari kujya. Kandi wajya kureba ugasanga mu byukuri nibyo bariye ntaho bizabageza. Kuko n'urusaku gusa. Hari ujya mu rusengero ugashaka ikintu wumvisha ukakibura. Nizi YouTube izaje hari ibintu utamenye ibyo ari byo. N'urusaku gusa. Hey hey fire fire pokeya pokeya. Ubu si ibintu muri kurya murabona bizabageza he. Bibiliya iravuga ngo uyu mugabo witwa Elimeleki n'umugore we Naomi n'abahungu babo babiri Maharoni na Kilioni yari famiye y'abantu bangaye. Ese mwabaze ubwo ni bangaye? Ha? Umugore n'umugabo n'abahungu babo babiri ni bangaye? Baricara bakora inama baravuga ngo inzara itwicire hano kandi habonetse igihugu kirimo ibyo kurya. Bafata icyemezo bahunga inzara baravuga ngo tuvi Betlehemu mu nzu y'imitsima. Yarabuze imitsima yarabuze ariko habonetse ahantu turaza kugera tukabona ibyo kurya. Natangaye inzara y'i Betlehemu nubwiryana ariko ntiyica inzara yo mu gakiza. Inzara yo mu gakiza nubwiryana ariko ntiyica. Yaba yica tuba twarapfuye yaraturiye ariko turihangana turavuga ngo uko byamera kose hari igihe Imana izatugaburira. Barangije bahunga inzara bavi Betlehemu bajimo wabo bagezimo wabo basanga ibyo kurya birahari kandi hano hanze hari ibyo kurya. Yewe we Mowabu bireze Mowabu ibyo kurya birahari ariko ababiriye benshi barasinziriye. Uranyumva dufite abantu babaye mu buzima kurya ari ikibazo none bagiyemo wabo babona ibyo kurya by'imo wabo ntibacyuzuzwa ntibakerekwa ntibagihanura no mu nzu y'Imana yewe ntibagifashwa. Kubera iki? Hari ibyo bahisemo kurya byatumye ubuzima bwabo busubira inyuma. Amahitamo. Bibiliya yavuze ngo Elimeleki na Naomi na Maharoni na Kilioni bagezimo wabo ngo barariye. Ikintu cyambabaje cyane ntangaje ngo bamaze kurya no guhaga uyu musaza witwa Elimeleki arapfa. Imo wabo hari ibyo kurya ariko ababiriye kenshi bagira bate barapfa. Umukecuru asigarana n'abahungu be babiri Maharoni na Kilioni ngo barangije baricara. Umukecuru avuga ati ariko Imana nubwo iduhembuye ariko iraduhemuki yishe muzehe atari yabona ku munezero w'ibyo tubonye. Abahungu be baricara bakora inama baravuga ngo Imana itwaye umusaza kugira ngo tumare umukecuru agahinda reka dushaka abagore. Umwe ashaka umugore witwa Rusi undi ashaka umugore witwa Orupa. Umukecuru avuga ngo ntacyo bitwaye nubwo muzehe apfuye abahungu banjye bashatse abagore ndasigarana bakazana basinye nezezwa n'ibyo Imana yankoreye. Akiri mu munyenga w'ukabonye bakazana abahungu be bombi nabo barapfa. Mukecuru ati ariko se ibintu Imana iri gukora ni ibiki? Bimutera kwegera Imana arasenga abwira Imana ngo Mana wanzanye mu gihugu nk'iki umpaye ibyo kurya bihagije ari kurampe mu kintu uhaye umugabo none ngize ngo nejerwa nuko abahungu bazanye abagore none abahungu nabugize ute urabatwaye. Umukecuru uravuga ngo ibintu bishobora kuba ari ikibazo gikomeye ngo yegera Imana arasenga abwira Imana ngo Mana nibi wampitiyemo abwira Imana ngo mbabarira usubize i Betlehemu. Betlehemu nubwo hari hari inzara ariko hari hari umunezero. Iki gihugu ndimo ndarya ariko sinezerwa ndanywa ariko sinishima. Isi ifite ibinezeza byose ariko umunezero ntawo. Niba hari ikintu tugomba gusaba Imana n'ibyishimo byo mu gakiza asenze Imana yamubwira ngo
iramubwira ngo Naomi we buryo ukimara kuva Betelehemu ibyo kurya byarabonetse warahavuye haza umugabo witwa Bowazi arahinga amaze guhinga abantu babona ibyo kurya none ubwo usenze ukaba uhisemo gusubira I Betelehemu ndabikwemereye taha nzakugirira neza umukecuru ahamagara Rusi na Orupa arabwira ngo bakobwa banje ibyatubayeho mwarabibonye none narayinseze imana inyemeza ko ngomba kuva mu iki gihugu ngasubira iwacu none nshaka kubasezera ngasubirayo barambwira ngo mukecu dukurikije uburyo twumvisha usenga imana ntago dusiga turajyana natwe duhisemo kujyana nawe arabwira ngo none se ubukoko muremera kujyana n'umukecuru murahitamo kujyana n'umukecuru bati turajyana atubwo mu bihisemo rero nimuze tugende dore icyo bibiliya yavuze yavuze ngo bahisemo kujyana n'umukecuru ngo barahaguruka bageze mu mpinga y'umusozi bagenda arabahagarika arabwiye ati mwabana mu hari icyo mutazi ubu muhisemo kujyana n'umukecuru koko ubu murashobora kubana nanjye niko mwabana mu mukiri bato mwabasore mu mukiri bato mwabakobwa mu mukiri bato ubu koko murumva mwahitamo kubana n'abakecuru n'abasaza isaha igeze abantu bashaka kuba mu buzima bw'ibigezweho arababwira ngo muzashobora kubana nanjye aho tugiye I Betelehemu Betelehemu aho tugiye ntago byemewe kunywa inzoga Betelehemu aho tugiye mini ntago yemewe Betelehemu aho tugiye gusomana ntago byemewe Betelehemu aho tugiye no gusenga abantu bihirije muzashobora kuba mu buzima wamara iminsi 40 utarya utanywa utabyina udasomana muzabishobora uwitwa Orupa aravuga ati kandi uyu mukecuru bintavuze kweri ubu nzashobora kuba mu buzima ntabyina aravuga ati mukecuru soma nisubirireyo guhitamo neza ngo aramusoma subirayo abwira Rusi ati Rusi we mukamugabo wawe asubiyeyo none se urabitekereza iki Rusi aramubwira ngo mukecuru namaramaje nahisemo kujyana nawe aho uzajya niho nzajya imana yawe nizaba imana yanjye ubwoko bwawe nibwo aramubwira ngo nihagira ikintandukanya nawe atari urupfu imana izaba impore ndetse bigize bite guhitamo neza haleluya guhitamo neza ni ihame rya kangahe rya gatatu rya gufasha kugendana n'ukuboko kw'Imana ukagera ku ntsinzi Bibiliya irambwira ngo Rusi ajyanana na Naomi bageze I Betelehemu basanga ibyo kurya koko byarabonetse ariko Rusi ntaho Naomi nta murima yari afite yari yarahinze ariko yari afite mwene wabo witwa Bowazi ngo yari yarahinze Rusi ngo yicaye amenya makuru mujye mumenya makuru icyambere ni amakuru ngo Rusi ngo amenya ko hari umugabo witwa Bowazi ngo ufite imirima ya Sayiri ngo yahinze amenya ko ngo iyabantu bagiye mu murima wa Bowazi ngo bagahumba bagatoragura ibyagiye bisigara babaho abwira umukecuru ati mukecuru wareka nkajya mu murima wa Bowazi nkajya guhumba ariko nkagenda nkurikiye uwo ndi bugirireho umugisha umukecuru amubwira ngo genda mwana wanjye ngo Rusi ngo ajya mu mirima ya Bowazi ngo akajya yirirwa atoragura Sayiri ngo agashyira mu gikondorero abato ntimwaza kubimenya ngo akazana Sayiri yatoraguye agaterera mu mazi we n'umukecuru bakarya umukecuru amubwira ngo ru ukomeze uhumbe muri ya murima nyirawo ndamuse hari igihe muzahura nimuhura ubuzima buzahinduka ndagira ngo batangarize iri torero ni umurima w'Imana nimukomeze muri gumemo mukomeze musenge mwahisemo neza gukizwa nta gihombo kirimo kuririmba nta gihombo kirimo gucuranga nta gihombo kirimo kuba mu masengesho nta gihombo kirimo ngo Rusi arakomeza arahumba nimwumva agashya kabaye ngo Bowazi nyiri umurima
ngo aza kureba uko abakozi bari gukora. Muzi ko nyiri umurima ajyaza, nyiri torera ajyaza, muri karanti juru ashobora kuza. Komeza ube mu masengesho ngo nyiri umurima aje arebye abakozi, ngo arebye inyuma abona y'umukobwa atahaye akazi atazi, ahamagara abagaragu arambwira ngo uriya mukobwa nabonye inyuma ninde. Barambwira ngo boss, uriya mukobwa yitwa Rusi. Icyambere yasize imana z'iwabo, icyakabiri yasize se na nyina, icyagatatu yasize igihugu, yazanye na mukecu ajya yirwa mu uyu murima ahumba buri munsi turamubona. Bowaza aravuga ngo he, mumureke murebe ko neje azagaruka, nejo muzagaruke, mujye muhoramo, mujye muhoramo uza. Bibiliya iravuga ngo mu gitondo gikurikiye ngo Rusi aragaruka, agira ate aragaruka, ngo nyiri umurima arongera araza, arebye abona Rusi yagarutse. Uzi ikintu Bowazi yakoze? Ntago yongeye kubaza abagaragu, ahubwo yahamagaye Rusi arambwira ngo muko ngwino mvugane nawe, ngo Rusi araza. Muzasoma igice cya kabiri uburongo wa 16. Bowazi abwira Rusi ngo bansobanuriye amakuru yawe barayampaye, bambwiye ko wasize so na nyoko ugasiga imana z'iwanyu, none ubu tuvugana, ndi nyiri umurima, ubu rero tuvuganye. Ntabwo uzongera guhumba, ahubwo uzajya uyora unywere no ku bibindi abahungu banjye banyweraho, wajya kujyana mu gikondorero. Noneho rero ikorere umuba, ikorere ugende ubwire umukecuru ko wambonye, ngo Rusi wajyaga azana mu gikondorero ngo aza yikoreye, ahingutse mu marembo nyirabukora amubona aramubwira ngo Ru, wakoze mu kwandu uyu munsi, wahumbye ngo asobanurira nyirabukwe nyiri umurima yakoreyemo. Aramubwira ngo umurima nakoze mu uyu munsi ni wa Bowazi, yambwiye ngo sinzongera guhumba. Umukecuru ati sinakubwiye mukamugabo wawe yasubiyeyo agira ngo araduhimye, icara turye. Wahisemo neza, icara turye. Amahitamo meza azagukura guhumba, azagukura gutoragura, azagukorera imiba. Ngo barariye birashira. Rusi abwira umukecuru ati nsubiye kuzana ibindi. Ati subirayo mwana wanjye. Rusi ngo aragenda azana ibindi, bararya birashira. Rusi asubirayo bararya birashira, ubuzima burahinduka, batangira kujya bagenda nabo bagira stock ba mu buzima budasanzwe. Umva akantu kantangaje nshaka gusorezaho. Bowazi ngo yaje gutegura ibirori, ateguye ibirori nawo marabimenya, nawo mabwira Rusi ngo wa mugabo nyiri umurima yateguye ibirori, none mwana wa ya mu birori kwa Bowazi. Nuhitamo neza uzatumirwa mu birori, nawe uzicara imbere, izina ryawe rizamenyekana. Ngo Rusi ngo agiye mu birori, umukecuru amubwira ngo ukora ibintu bitatu. Icya mbere, ugende wambaye neza. Icya kabiri, wirinde kwicara inyuma, wicara imbere aho urajya wereka abantu ko uziranye nawe. Murimo muranyumva? Icya gatatu, iyo abantu bose bamaze kurya bajya bataha batumvise amatangazo, wirinde gutaha, ahubwo uze kureba aho Bowazi ari buze kuryama, uze kugenda womboka, uryame ku birenge bye, ibizakurikira uzambaze n'umukecuru. Ariko nakunze nawe mbe ku buryo butangaje, ngo abantu bamaze kurya, ngo Rusi ngo aza yomboka aryama hepfo y'ibirenge bya Bowazi, ngo Bowazi arambije ngo aramwumva, araza aramworosa aramubwira ati muko ko waraye hano wabaye iki? Ati neza watugiriye, numvise nge ntataha naraye ahangaha kandi narakurebye, mbona umeze nk'umucunguzi wacu wa bugufi. Ngo Bowazi mu gitondo abyutse akorera Rusi inshuro esheshatu z'ibyo yajya agatwara, aramubwira ngo ugende ubwire umukecuru uko wambonye, kandi ubwo wavuze ko ndi umucunguzi wanyu nzagucungura. Rusi ngo araza abwira umukecuru ati mukecu wakoze umuti wa mugabo twabonanye. Yambwiye ko azaducungura. Gatatu 18, umukecuru abwira Rusi ati mwana wa uwo mugabo ndamuzi, niba yabivuze azabikora, ni umugabo w'umunyakuri turaziranye.
uziko Bowazi yahamagaye umucunguzi mukuru amubwira ikibazo cy'umuryango wa Rimereki aravuga ngo ibintu bya Rimereki bigomba gucungurwa ariko umuntu uzabicungura azabicungura rena rusi umucunguzi mukuru akura mu rukweto nk'ikimenyetso cy'Abisirayeli ahereza Bowazi aramubwira ngo uriya muryango uzawucungure ibaruwa irandikwa yoherezwa kwa Naomi baravuga ngo twabonye rusi agomba kumuka umugore wa Bowazi uburyo yitwaye uburyo yahisemo kuza abandi basubiye uriya mukobwa n'uburyo yitwaye mu murimo inama yanzuye ko aba mukabo wazi rusi arangije abwira umukecuru ati karabaye mbonye umugabo yapfaka yari muto aje mu gihugu kitari kiwabo abaye mu buzima buhumba birangiye agiye kuba kwa Bowazi agenda nka mukabo wazi ya mirima yabaye mahumba abanyirabuja waba bega magamba akomeye guhitamo neza bizaguhindurira izina abanyirabuja wabari mu mirima uziko muzasoma igice cya kane mu minsi mikeye rusi ngo ageze kwa Bowazi yabaye umugeni urabyumva mu mezi nk'atatu rusi ngo abasamye nda amezi ane amezi atanu amezi atandatu amezi arindwi amezi umunani amezi icyenda abarabyaye abyara umwana w'umuhungu bamwita Obedi ndebera mama Obedi I Betrehemu wavuyimo wabo ahisemo gusiga ihame rya gatatu ryitwa guhitamo neza rizaguhindurira izina uzaba umuntu udasanzwe ni wemera kugendera ku by'Imana yavuze mama Obedi abikirangirire Obedi warusi urumva Orupa yibagiranye nta ukiri kumuvuga kugira ngo izina ryawe rimenyekane n'amahitamo meza uzagira Bibiliya iravuga ngo Obedi warusi arakura arashaka Obedi abyara Yesaya Yesaya abyara Dawidi Dawidi abyara Salomo Salomo abyara Rehobowamu Rehobowamu abyara Abiya Abiya abyara Asa Asa abyara Yehoshafati Yehoshafati abyara Yoramu Yoramu abyara Uziya Uziya abyara Yotamu Yotamu abyara Ahazi Ahazi abyara Ezekiya Ezekiya abyara Manase Manase abyara Amon Amon abyara Yosiya Yosiya abyara Yekoniya Yekoniya abyara Shalutiyeli Shalutiyeli abyara Zerubabeli Zerubabeli abyara Abihudi Abihudi abyara Eliyakimu Eliyakimu abyara Azori Azori abyara Sadoki Sadoki abyara Erihudi Erihuda abyara Eliyazari Eliyazari abyara Matani Matani abyara Yakobo Yakobo abyara Yosefu Yosefu arambagiza Mariya Mariya asama inda y'umwuka wera Mariya abyara Yesu Nyumvira amahitamo ya Rusi ahinduye amateka y'ubuzima bwe bigize ingaruka nziza natwe bitugeraho gucungura kwacu kubakura bonetse ni wemera guhitamo neza ndi imbere y'Imana ubuzima bwawe buzahindura ubw'umuryango ukomokamo kugeza ubwo bazajya bavuga ngo gukizwa kwa runaka kwatubereye umugisha ubuzima tubayemo n'agakiza ni ihitamo rye ryiza guhitamo kureka ibiyobyabwenge kwawe guhitamo kureka ibyaha byawe ni ntambwe ni intsinzi ni ihame rigusunika rikwerekeza ku by'Imana yavuganye nawe nimuvuge ngo amen iri hame rya gatatu muraryumvise byitwa iki guhitamo uburero buri wese urahanga uri responsable wowe w'amahitamo y'ubuzima bwawe nuhitamo kubaho neza Imana izabigushyigikiramo ndi imbere y'Imana nushaka ko abantu babo baguhitiramo ubuzima bwawe uzabaho nabi fata icyemezo vuga uko byamera kose amahitamo yanjye ndagutangariza ko nuhitamo gukomera uzakomera Imana izabigushyigikiramo nimuvuge ngo amen umuntu wese urahanga Imana yabwiye kwizagirira neza biharanire uzabigeraho iri hamero ndagira ngo dusenge tubwire Imana ko dukeneye imbaraga ziduhereza guhitamo murazikeneye murabikeneye muhaguruke tubisaba Imana Yesu abahereza umugisha mu izina rya Yesu amen tugiye gusenga
Tugiye gufata umwanya wo gusenga. Tubwire Imana ngo Mana, tubonye ko kugendana nawe hari amahame. Kandi aya mahame ni yatugeza ku ntsinzi ibyo wavuganye natwe. Kwabonye ko ihame rya mbere ni ugutinya Imana. Ihame rya kabiri ni ukumvira Imana. Ihame rya gatatu ni uguhitamo neza. Ejo tuzakomeza n'ihame rya kane. Ariko muri aka kanya waba uri mu iteraniro warahisemo nabi. Ufite uburenganzira ubwira Imana ngo amahitamo nayo naragize. Siyo 2024. Ndumva nifuza kandi guhitamo neza. Ndi responsable wo guhitamo kugera ku by'Imana yavuganye nanjye. Tugiye gusenga, niturangiza gusenga n'ubundi mushumba nawe ari buze kongera ze kudufasha nawe gusenga, tuyobore mu wundi mwanya mwiza wo gusenga. Ariko muri aka kanya sura umutima wawe ubaze ngo mutima wanjye ibi ni ibiki nahisemo. Ndumva nifuza kandi kumenya icyo ushaka ku buzima bwanjye. Ndumva nifuza kandi kumenya uyu mwaka 2024 aya masengesho dufite intego yitwa kugendana nawe bitugeza ubutsinzi. Ariko tubonye ko hari abahame. Ramura ibiganza byawe dusenga Imana. Mana nziza, Mana y'imbaraga, Mana y'ubushobozi, tubonye irindi hame kandi ritugeza ku butsinzi ibyo wavuganye natwe. Turumva twifuza kuba ba responsable b'amahitamo y'ubuzima bwacu. Dawidi yavuze amagambo akomeye, yavuze ngo unyigishe guhitamo neza, unyigishe n'ubwenge. Abasore bari hano, abagabo bari hano, abagore bari hano, abakobwa bari hano, abakecuru bari hano, utwigishe guhitamo neza, utwigishe kurobanura, utwigishe kumenya ibikwiye. Hari aho twagiye duhitamo nabi, haba mu myambarire tugahitamo nabi, haba mu byo kurya tugahitamo nabi, haba mu byo kunywa tugahitamo nabi, ndetse naho dusengera hari ugusanga abantu bahitamo nabi. Ariko muri aka kanya tumaze gusobanukirwa neza ko iyo tumaze kumenya amahitamo yacu bitugeza ku cyo wavuganye natwe mu iminsi 40 turimo turiga amahame yadufasha. Mwami Imana yacu, muri uru rugendo yadufasha gukomeza kugendana nawe, utwigisha guhitamo neza. Iri jambo Mwami Imana yacu ryo guhitamo neza buri wese aryumve. Iyo umuntu agiye kwambara ahitamo ibyo arambara, n'ariyo mpamvu tumenye neza ko no kugira ngo tugere ku byo wavuze hari ibyo tugomba kumenya ko tugomba guhitamo. Abana b'Imana twatoranirijwe, twahamagariwe kuba imitwe, ntabwo dukwiye kuba imirizo. Abo bajene turi kumwe ndakwinginze kugira ngo ubarengere, ndakwinginze kugira ngo ubayobore. Iri somo, iki cyifuzo cya Dawidi natwe tukigire, utwigishe guhitamo neza. Ngaho robana natwe uturengere, tukugireho umugisha, tugukomeye amashyi, tukuvugirije impundu mu izina rya Yesu. Amen.